Ntabwo Kantu ariko umugabo wawe gatego kantu. Imikino ivamo n'isikoro, urabizi se? Soni kava imbere ewe yagutaye isuri. Ariko urambona ute? Uri kumbona ute we? Ubu sinaraba ukabona undusha ubwiza, uraraba ugasanga undusha ubwiza ngo ni uko nshaje. Ntabwo nshaje, abana batatu bakubyaza nawe bavuye hano. Reba ariko ukuntu ndi mwiza, urabona sinsa nkawe? Njye nasaga undi washano ishano ye urandorera ukuntu gasago. Umwana ari Ubwo se urasa? Umva nkubwire wa mugore we, umva nkubwire wa ndaya we, nshaka kuguha ikosora ku buryo n'izindi ndaya zose zizahita zibibona. Wumvishe wa ndaya we? Najya kajya kuraya ku iwabo, kajya kagenda akabwira ise ko aba aribo baryamana, ntukaza kunshingira ku mugabo washingiwe indaya mbi gusa mwisiga amatafari ngo ni amakondo. Mbega aya matafari wisize kugira ngo ukunde ugaragare neza, wagiye umubwira akakugura amavuta meza. Neza we, urabona sinsa nkawe? Si ikinombe muba mwisize ngo ni amakondoti. Ubu se urabona nsa nkawe? Wese wagiye uyisiga. Isura yanjye wayikura? Wagiye uyisiga wabuze. Ubu isura yanjye irareba ukayisura. Mwiza agaragara mu mashuka we. Cyangwa se uzi kumuryamisha neza kaza n'ubundi akuvuye hasi ugasanga ni njyewe yanduvuriye ma, kandi kugaragara neza mu mashuka. Banyagaragara mu nyuma. Akarari wawe ngakurare ngaharare ko mbona ataha akubita inzugi nijoro. Amva aba yaharaye. Aba yaharaye agataha saa 8 z'ijoro. Wagiye umugumana agataha mu gitondo atazarinda bamwicira mu nzira. N'ubundi nzajya Urinda itazi gufata neza umugabo, ahubwo umugabo wanjye akamubwira nagira icyaba sha, nagira icyaba nshaka kugukubita. Wanjye we, wanjye we. Nzagera nshaka nyoko sha, wabyara indaya mubwira we mpu wandaya we. Indaya mbi y'umugore y'umukecuru. Ku buryo n'undi munsi Ndakura. Ntabwo Kantu ariko umugabo wawe gatego kantu. Imikino ivamo n'isikoro, urabizi se? N'indaya yawe. Ngo njyewe imikino N'iyi ni indaya yawe mwakuzana ngo muze mumubite. Yonyine. Umva nkubwire rero, nimba niyo ari indaya yawe nabafatana mwese niba musanga umugabo wawe Wakwica. amafaranga. Wakwica we, yaraje kunyiza, uri kubyona? Arakwikiza se? Igendere wa mugabo, wigendere, wigendere, ugende n'iyi ndaya mbisigareho. Umva, ngiye kukwica ngiye wanjyegeraho. Iyi ndaya Njyegera. Nshaka kuyikosora n'undi munsi. Umva rero nkubwire rero wakabiwe, ndakwereka. Amuragana we amatungo. Umva rero nkubwire. Byandakubwiye. Umva ngiye nkubwire, ndakwiye. Iyi ndaya yawe ndayicana nawe ntakisha wanjye. Ko nta gashigo ugize dore mbese. Bari kugushobora ntabwo mwashobora n'umugabo wanjye yaratuje. Umva rero nkubwire. Utagira nshaka kuzamwemeza nazasangana nkabakubitana rero. Ahubwo waba ushatse gupfa. Nzabasangana n'umugabo wanjye mbakubite. Waba ushatse gupfa, umva rero. Nzabakubita ku buryo Niba uzi ko ushaka gupfa, uzazira umugabo wanjye umva mubwire, nzagukubita ku buryo nzaguhikosora wandajya njyana iyo naguma iruhande nakukica kandi igendere nta soni. Nzagera ku mugabo wanjye ndakwiyemye. Kumudutwara burundu dusezerane, ngiye kumugutwara, ibyo unkoreye nabibonye sha, gutwara burundu nuko yajyaga bimbwira. Duhita dusezerana.